Ngewe mfite ikibazo nawe, ngewe naba ntari mu bishe ukajya gukoresha izina ryanjye ngo wice, nakwica nanjye. Yes, ntabwo nakureka. Naho ibyindi by'isoni ngo abantu baratinya kuvuga. Wowe niba utarishe ngo unahaguruka ubisabire imbabazi, haguruka usabire imbabazi abishe mu izina ryawe, nawe uvuga uti ntabwo bikwiye kubaho. Erega jyewe niyo ngiye hanze hatari mu Banyarwanda mbwira abanyamahanga ntimutubabarire Abanyarwanda twakoze amarorerwa, nanjye nishyiramo kuko nanjye ndi Umunyarwanda. Twemeye mu Rwanda ko haba ibintu bidakwiriye kuhaba, natwe babirwanyije. Ugera icyaho uragifata ukakigira icyawe ukavuga ko ni Abanyarwanda nyine. Ni inshingano dufite yo guhindura izina, isura mbi dufite Abanyarwanda. Ugira ngo aba Banyarwanda iyo bavuga Abanyarwanda babicanyi bakoze jenoside bicanyi iyo ngiye, ugira ngo uri Japan cyangwa uri Latin America aratuzi se, aramenya ngo uyu ni ngo ujya musi bari ntabwo yishe Kagame nawe ntabwo bajya muri ibyo, bavuga Abanyarwanda muri abicanyi. Ntabwo turabicanyi, ntabwo abatarabicanyi ntabwo twabyemera. Yes, waragiye no kwica mu izina ryanjye ukavuga ngo narwanaga ku nyungu za Kagame niyo mpamvu nishe, ndakwihakana. Yes, ntabwo wakora marorerwa mu izina ryanjye ngo nkureke ugende. Aho bihuriye. Impamvu rero abantu batatinyuka ni iki ngo avuga ati none never nyine nta abishe twakoze ishyano mutubabarire, utarishe wishiwe mu izina rya wakoze mu izina ryanjye akica nawe mutubabarire, ntabwo yazabyongera ngo mwemerere bityo. Kandi iteka ntabwo numva impamvu mu bantu ikibi cyatsinda icyiza, ntabwo njya nyumva. Abakora ibibi batsinda batabashaka ibyiza, mubimbwire. Izo soni umuntu yagira zo kuvuga ngo ngiye guhaguruka ndwanye iki kibi ku mugaragaro n'iyo cyakoze mu izina ryanjye ntabwo ngishaka, ugatinya. Iyo utinye, iyo bigaragaje mu bikorwa no mu mvugo, wa wundi wabikoze we niwe arunguka. Abikoze mu izina ryawe ibyo.